Ya turabasuhuje mwese aho muherereye tubashuhuje mu izina ry'umwami Yesu Kristo twizeye. Imwanya tugiye gufatanya mu gataramo gato na gerageje gutekereza nsanga ari agataramo ko kwihanganisha abantu benshi bamaze igihe basenga ariko bagitegereje igisubizo batarasubizwa. Imana iracyahari kandi Imana iracyakora kandi Imana irabazi. Nahoze nsoma mu gitabo cya Luka igice cya 18 aho umwanditsi yanditse umugani w'umupfakazi ndetse n'umucamanza. Ariko ikintu cyantangaje uwo mucamanza ngo ntiyakundaga abantu nta nubwo yubahaga ngo Imana. Noneho umupfakazi akomeza aza amusanga amwinginga ngo amurengere ku mwanzi we. Aguma kubyanga inshuro nyinshi. Ko Bibiliya bivuga ngo yabikoze inshuro nyinshi umucamanza aramwirengagiza akamwirukana. Ariko noneho bigeze ahantu ku nshuro imwe ya nyuma yo gusubizwa igihe umupfakazi yahageze umucamanza aravuga ngo nubwo ntubaha Imana nubwo ntakunda n'abantu ariko uyu muntu arandembeje reka murengere ku mwanzi we. Noneho akantu keza cyane karavuga ngo Yesu aravuga ngo none se nimwumve ibyo uwo mucamanza udakunda abantu utubaha Imana yakoze akarengera wa mupfakazi, none se ngo Imana yo izaburite kubikorera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro ngo se zabasha kuzirangara na ako kantu kagenda? Imana yabasha kukurangarana ntibishoboka ntibibaho. Niba ugitegereje isezerano uhagarara ahantu Imana ikureba ku musozi wawe kandi icyo Imana yavuze ku buzima bwawe izagisohoza. Amen, amen, amen. Icyo Imana yavuze ku buzima bwawe izagisohoza. Hari byinshi twagiye tubona Imana yasohoje. Niyo mpamvu uyu munsi tudashidikanya ko n'ibisigaye igomba kubisohoza kuko ni Imana itabasha kubesha, ni Imana itameze nk'abantu, ni Imana itisubiraho nk'abantu, ni Imana itivuguruza. Icyo yavuze gipfa kuba cyaravuye mu kanwa kayo. Imana ibasha kubikora. Mukomere rero abantu mwese muri ku isezerano mutegereje Imana iraje ibikore. Amen. Niba hari Imana Agarara kumusozi wawe.
Hallelujah.